ukukazi wawe gutoneshe umudugudu utuyemo abashakiye abavukiye abawiga abukorera imana igutoneshe umuntu ufite kwizera nabyaciye uko witeka yamaze kumanuka agutoneshe indi shamba ry'imbaraga yabutse ubuzima bwawe Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo bakunzi ba Jean Baptiste Bolingo TV ni mugubwe neza abari mu Rwanda n'aba diaspora mwese turavuze ngo umwami Imana abane namwe kuri mikoro muri kumwe na Papa Bolingo tunejejwe n'Imana mu mutima kongera kubana namwe ngaho ngwino urebe nkuko twabyemeje kubamenyesha aho twateraniye kandi tukabagezaho ijambo ry'Imana indirimbo kuramya Imana no guhimbaza Imana ngwino ube muri riteraniro Imana ishimwe kandi ndabizi urafashwa uragira ibihe byiza hari mwigisha mwiza hari ijambo ry'Imana muri make mbese Imana iri kumwe n'abantu bayo muri kino gihe Imana irimo irakora imirimo n'ibitangaza sawa rero ngwino ubane natwe mbega iteraniro riryoshye mbega ijambo ry'Imana mbega kuramya Imana no guhimbaza Imana mbega ewe yerayono mbega ibihe byiza Imana iba mugisha turabakunda kandi mu nzu ya Sawuli hariho umugaragu we witwa Gasiba baramuhamagara ngo yitabe Dawidi umwami aramubaza ati mbese ni wowe Siba nawe ati ninge umugaragu wawe umwami aramubaza ati harya haracyariho ntawukiriho wo mu nzu ya Sawuli ngo mugirire imbabazi z'Imana Siba asubiza umwami ati haracyariho umwana wa Yonatani umugaye ibirenge umwami aramubaza ati abahe Siba asubiza umwami ati aba mu rugo rwa maci mwe Amiel ilodeba turagushimiye Mana Data twese uri mu ijuru kubwo ijambo ryawe riturutse ubukuru kandi rifite imbaraga turaryakiriye mu izina rya Adonai
Baraga z'Imana zuruke kubana natwe. Ndakwigize ngo umwuka wera abane nanjye mu izina rya Adonai, mu izina rya Yesu. Imirimo n'ibitangaza by'ijambo ry'Imana bikurikira muri abateraniro tugukomeye amashyi tuvuga ngo urakoze Yesu. Amen. Reka twongere Imana amashyi. Amazina yanjye nk'uko bayavuze ayo nayo umurimo ni Profete Biremera. Amazina yanjye niswe n'ababyeyi ni Umugisha Aimable. Ndi umugabo utuye mu Busanza, ufite umudamu ndetse n'abana bane. Itorero aho nakoreraga nongeye kumubona, Imana iguha umugisha. N'abandi bakozi b'Imana mwese, Imana ibahe umugisha mu kuboko kw'Imana. Reka duhereze Imana icyubahiro, reka twongere Imana icyubahiro, Imana ishimwe cyane. Munyemerere tuganire ijambo ry'Imana Imana yamuhaye kandi yashyize ku mutima wanjye, kandi ndabizi neza yuko iri jambo ari wowe ryatumweho kugira ngo Imana ya Israheli igire icyo ikora ku buzima bwawe. Rero mbaza ni ijambo rivuga ngo gutoneshwa na Yesu cyangwa se gutoneshwa n'Imana uyu mwaka 2022. Imana igutonesha 2022. Imana itonesha urugo rwawe, Imana itonesha umugabo wawe, Imana igutonesha mu kazi, Imana itonesha abana bawe mu kwezi kwa gatatu kuri iyi tariki. Bagaragaza kuvuga ngo gutoneshwa na Yesu, gutoneshwa n'Imana. Ariko niba hari umuntu uri kubyumva, gufashwa bive muri wowe, kuzamura haleluya urabyemerewe, kuko mu mashyi urabyemerewe, kandi inyungu ya mbere yo gukoma mu mashyi uba wirukanye na ibiganza byawe. Ni inyungu ya mbere ukubitira Imana amashyi bivuye mu ndiba y'umutima uba wirukanye na ki. Uba wirukanye na ki kuko si umudugudu irakomera, si umurenge, si akagari, si abandi bantu, ni Imana uyakomera. Ntuyankomere cyangwa undi muntu yakomeye Uwiteka, kugira ngo Uwiteka Imana ikomeye ahimbarizwe mu mashyi yawe. Dawidi avuka yavutse nk'abandi bana bose, avuka ari umwana wa bucura iwabo, komanderi z'Abayuda zivuga ibintu byinshi cyane. Bavuga yuko Dawidi igihe yavukaga se na nyina ubusabane bwabo butari buhagaze neza, ndetse bakomeza kuvuga yuko ise afite imishoreke bituma atanyina. Ni ahantu byanditse ni kuko se bansamiye mu cyaha. Dawidi akura ari umwana wubaha kandi witonda, mu uku gukura akurira mu rugo iwabo, akomeza kwiyangasha mu mirimo yo mu rugo iwabo. Muri iyo mirimo kwari ukuba umugaragu wo mu bintu by'iwabo, agira ubuntu ajya kuragira intama mu ishyamba. Iyo ngiyo mu nzurizi wa aho ngaho mu ishyamba ahahurira n'urugamba rukomeye cyane, hakajya haza amadubu, hakaza intare zigafata abana b'intama. Dawidi agasimbuka akazicakira akazaka abana b'intama. Urwo rugamba Dawidi yahuye narwo mu ishyamba, ubwe Dawidi yari azi icyo azaba. Aleluya. Nta nubwo papa yari azi icyo azaba, nta n'undi muntu wese wari uzi icyo azaba, kuko byari bihishwe mu mugambi w'Imana. Imana ishimwe cyane. Dawidi ubwe ntabwo yari azi icyo azaba muri iyo ntambara y'amaduru no mu ishyamba. Nta nubwo papa umubyara yari azi icyo azaba, nta n'undi muntu wari uzi icyo azaba. Nari mvuze ngo byari bihishwe mu mugambi w'Imana. Aho uri guciye umunsi imbara sala kota kisadra. Imana ishimwe cyane. Amen. Amen. Agirirwa ubuntu akanihuta, agirirwa ubuntu ajya mu rabene se ku rugerero. Iki gihe Goliyati yari amaze iminsi 39 asengereje Abisiraheli. Dawidi ahagera ku munsi wa 40 uyu mufilisitiya atuka Imana ya Israheli, agatuka Imana ya Israheli bagaceceka, agatukwa kwe bw'Imana bagaceceka. Dawidi ahageze
arabaza ngo mbese muri mwese habuze n'umwe ushobora guhagarara akarwana n'umufilisitiya utarakeba? Baramubwira ngo rwose wa mwana we uri mufilisitiya afite igihagararo kabiri. Uyu mugabo azi iby'urugamba, azi iby'intambara. Dawidi arababwira ngo njyewe Dawidi sinkanzwe na Sawuli za Goliyati, sinkanzwe n'ibyo bamuvuga, sinkanzwe n'abo yishe n'intambara yarwanye ntabwo biri kumwanga. Njyewe Dawidi nemera kurwana na Goliyati. Kubivuga kwa Dawidi si uko yari afite imbaraga zinesha Goliyati, yemeye kwiyahura ariko yiyahura mu izina rya Yesu. Nawongeye kuvuga amen. Imana ishimwe cyane. Yemera kwiyahura ariko yiyahura mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Murabizi uko Dawidi yishe Goliyati. Icyo gihe hari ku ngoma y'uwitwa Sawuli, Sawuli wo mu muryango wa kwa Benyamini. Isiraheli uko ari imiryango cumi n'ibiri, ushyizemo umuryango wa Yosefu, uwa Manase n'uwa Efurayimu, ariko utabariyemo Abalewi babaga hose, kuko buri muryango wose wari mu gace ka. Tuvuge ngo amen. Tuvuge ngo amen. Buri muryango wabaga mu gace kawe ariko bose bayobowe na Sawuli. Isirayeli yemeraga umuhanuzi bita Samweli, niwafashe amavuta ayasuka kuri Sawuli, bose ababera umwami. Ubwami bwahunga. Icyo gihe rero kuri iyo ngoma ya Sawuli, Sawuli asaba Dawidi kuza kuba mu rugo ibwami kwa Sawuli. Dawidi aragenda, ageze kwa Sawuli arahurira n'umuhungu wa Sawuli witwa Yonatani, yari umujenerali ukomeye cyane. Dawidi ahagera n'imvumba n'umuhumetso n'utubuye twe n'ikabutura y'abashumba. Icyo gihe yageze muri uwo mugoroba bari gutegura ikirori cyo gusangira n'umwami, kandi abagomba kwinjira muri izo birori bagomba kugenda bambaye bose gisirikare. Haleluya, gutoneshwa n'Imana, gutoneshwa na Yesu. Uku kwezi kwa gatatu Imana igutoneshe. Niryo jambo nahawe gukora bataragutonesheje, ariko nabwo Imana iribuza kuza kuyumanganya, iribuza kugutonesha abantu batagutereke. Imana yagutereka abantu batakugejeje. Amabi yawe azahakugeza, amasengezo usenga azakwinjiza abantu batigeze bifuza ko winjira. Kugutoneshwa n'Imana. Tuvemo haleluya, abayumbe haleluya, abanyamuka haleluya. Mugira ngo biremere utamukozeho, mugira ngo biremere, kandi ni muri Yesu. Si mu kabari, si mu matiku, si mu mahane, si mu busambanyi, si mu bwibone, si mu ni muri Yesu, ni mu nzu y'Imana, ibintu byose biremera. Yonatani abona Dawidi uko yaje yambaye mu rugo iwabo, ngo yibaza buryo ki ari buze kujya muri dinde umwami yategura. Arangije ngo arembuze uwo bita Dawidi, ngo bagihuza amaso ngo imitima yabo ibakonekte. Ngo agihuza amaso gusa ngo imitima yabo ibahagati igakubiranyije. Haleluya. Yonatani yikuramo umwambaro awambika Dawidi, yikuramo umukandara awuhereza Dawidi, afata icumu rye arihereza Dawidi. Uwo munsi Yonatani yarushaga Dawidi nk'indagano 20. Wenda uwo mugoroba ntumaze bagiye kugira iyo menyanya ngo ikwire Dawidi nawe yinjira muri dini umwami yateguye yambaye igisirikare.
Sauli abazuwa wita abune umuzikana mutuwa zichu amaza ngumbesi abune uya muhungu ni mwene abati ngamanguro vangami simuzi tabita wangu ni mwene yesani uibete hebo tangumari mamuzi umamuzi Sauli afatichamezo ajinadawi tumusirikaya uja utera kurugamu amwitirinda bikomeye cyane ibijya ku rugamba. Dawidi akajya atera agatanga inshinge, Yonatani akabibwira se. Dawidi akinjira mu rugo abantu igihumbi akabatera we n'akabatsinda wenyine. Yonatani akaba akabibwira se, ukabibwira se Isaka baba akarushaho kwanga nde Dawidi. Munyite ngo amen. Uka mubwira ibyiza bya Dawidi bigarushaho kuri uwo wita Sauli. Reka mubwira ngo ibyiza byawe n'agahinda kuwapi. Haleluya! Ibyiza byawe n'agahinda kuwapi. Ariko umuhanga aramuse ngo uzirinde. Umuhanga aramuse ngo ujye umenya kuvugira, umenya kubwira n'igihe cyo kuvugira. Ariko umuswa avuga byose yibwira ko basuwa mukuru akavugira aho abonye hose. Kubera ibikomere abantu twahuye nabyo twatewe nabyo, ibyo nibyigishwa n'amashuri byigishwa n'ubuzima. Ibyiza ukora harababara, ayo Imana ikuvana ikugeza hari abashikirwa buri munsi mubona utambutse abashimwe. Mubona abantu dufite urusengero kuko Imana rugezemo turagwera ku wa gatatu inyoba ku cumi n'inyoba aranyigisha nta muntu urashima kandi bari kundi gitangaza. Kubera iki? Abantu si uko itagikora, ahubwo umuntu araza agashima Imana ibyo Imana igukoreye amahembe n'ibitega bikamusanga mu rugo. Kubera iki? Kubera ishyari. Buriya murabizi sitwa kwa mu sirva kwa mu nakubwiye ngo ibyiza byawe n'agahinda kubana. Ariko kubera gutoneshwa n'Imana, haleluya, uyu mugoroba uyu munsi ni itangiriro ry'umutabara ry'umunezero wawe. Imana igutoneshe. Ababyeyi Imana ibatoneshe. Tuvemo amen. Tuvemo haleluya. Ah haleluya. Uwo mugoroba wa Sauli ahamagara uwo bita Yonatani aramwemerera Yonatani mwana wanjye uyu munsi ubwire Dawidi muze iwanjye mu cyumba cyangwa se aho turira kuko uyu munsi ndi bwice uwo bita Dawidi. Dawidi uyu munsi ni bumwica. Yonatani abaza ati data ni iki kiri butume uri bwice Dawidi ngo amudafane afate icumu ari butere arandi bucira ngo uwo munsi Yonatani asanga Dawidi aramubwira ngo Dawidi we wajya kumbwira ko data kwanga nkaguhakanye nkaguseka ariko uyu munsi menye ko data kwanga. Ariko haleluya, umuntu ukwanga uramuzi, n'ukunda uramuzi. Yego, ariko mbwira upamburimo ngo uyu mukozi w'Imana aranyana yambwira ati profeti biremera urabeshye n'ukuntu umusenga n'ukuntu umuririmbana n'ukuntu umugendana akwanga gute. Ariko njyewe n'uyu nguyu imitima yacu irabizi kuko imitima yacu n'Imana yakabije. Ariko haleluya, niba nkunda arabizi, niba nyana ndabizi kuko umutima ni uwanjye n'Imana yakabije. Ugukunda munsi n'ukwangura munsi. Ariko ntabwo imigambi yabo ntabwo iri gusama, ntabwo imigambi yabo izahaba. Ngahigeye ivira hanga
mbere yuko ugenda ndabizi ko ima izakuraho data ikakugira umwana wa Isiraheli uramukubanyi wa Isiraheli uzagira ingabo yawe ariko haleluya kandi ikindi cya kabiri uramuka dutandukanye uzarebera abantu nange nzakurebera abantu ngo kuva uwo munsi bahana igihango haleluya Dawidi afatira inzira asohoka kwa Sawuli aragenda Yonatani ategekwa guhiga Dawidi ibaze pozisiyo Yonatani yarimo ise n'umwami n'ingabo ndahiga inshuti ariko urwo rugamba Yonatani ananira se Dawidi bamuhiga ubutayu bwose bw'Ubuyuda imyaka 20 barasamirisha munsi y'ubuvumo yawuhiyamo bakarahereza y'ubwo buvumo mu gitondo akazinduka agenda bakamwirukankana ariko Dawidi azaya haleluya Dawidi azafata Dawidi baramuhiga ko ntibamubone twaravuze ngo ngibikurwanya ni ntabwo ndi kuri cyangwa ndi yarujutaho gusa Sinzi kuririmba ariko kuva muri ngira mu ijuru za turi kumwe nange zahogoza kuko hari indi muri kurepeka tuzaririmba twese nimba haleluya baramuhiga ibikurwanya ntibizamuha ibiguhiga ntibizamuha abakumugira mu cyuma baryamye ntibazamuha abakumugira muri biro zabo ntibazamuha abakumugira mu isoko ntibazamuha abakumugira aho usenga ntibazamuha ariko ntacyo izahurizamo umugambi w'imana ku buzima bwawe icyo barwanya si wowe ni ikiri muri wowe nicyo barwanya uwo barwanya rero ntarogwa ntiyicwa uwo muwe afite imbaraga tuzamure haleluya Yesaya hano yaramusiye ngo kano karindwi watambwa imigambi ya bizaha tambwa imigambi yabo izasoho bazagutegera mu muryango wo mu gikari uwo munsi w'iteka arayiyarangije aguha amakuru uca mu mu gikari amen haleluya baguteza umunsi imana iguhimishe baguteza icyumweru imana iguhimishe umweru baguteza imyaka imana iguha imyaka baguteza ukwezi imana iguha amezi iki ni igihe cy'uko utoreshwe n'imana zamura haleluya pende sitara sakoda pende sasopa zakude sala morefa adona gutoreshwa n'Imana umudugudu utuyemo aho washakiye aho wavukiye aho wiga aho ukorera Imana igutoneshe umuntu ufite kwizera nabyaciye kuko Uwiteka yamaze kumanuka agutoneshe n'ijambo ry'imbaraga yawutse ubuzima bwawe natasika kasakoda peni fore fodra natasika zozenema tuvego amen bahiga Dawidi mama baramuhiga ariko kuko umugambi w'Imana wari kuri Dawidi umva ikintu mbatangarije ntabwo Imana yitayeho sonaga kubahuriye kugira ngo bakumvizane icyo Imana yitayeho ni cyo yabuze ku buzima bwawe barahuriye mu kabari barahuriye muri rogi barahuriye mu muhanda ntabwo Imana yitayeho icyo yitayeho ni cyo wavutse icyo yitayeho ni cyo uyimariye icyo yitayeho ni cyo uzakora zamura haleluya Lakida sango zaba ndahamu yaka kuko mungishijwe profeta bireme la pisa fo fa fo nema adonai maraga sima la kude sa fo tra stand up pe fo sa fo sino fa nuri wa ngire wangu so ngire uzo ndi cha ko kuni mali mungi ta bo si e to sa do ba mali ngu hayuma na kude pa fo perwa na kude sa pini mini mali ma Arima, mama, nakurudisha. Imani tano na wihusi. Mungu anguhau. Nakunde pesa fosa ndaba. Edita sile na maizo pa. Ndaba mwenye imani kuwa. Uwa chit. Ila
warakubatse wubakitse nikimwiye uva imunsi wa none w'uyu mwaka izamuye izina ryawe iraryamamaje amutaye imana yayazamuye uwiteka agukujije lakotasikapa lampisifosakodra irakuzamuye na kide sansoba igushize hejuru yavuze mu rwego rwo uzasabiriza ntabwo uzakena kuko ari inzu yawe mukora y'imana iki ni igihe cy'uko imana iguhembuye igukwiye ku musozi mubi iyi ni izina ryawe yongeye amateka yawe nawe ubaye ubufasha si uwo gufashwa n'abandi imana itanga ubushobozi bwo gufasha abandi nawe sanga uzamura haleluya ngiye kubona mbona inyenyeri mu ruhanga rwawe mbona n'indi mu kiganza cy'iburyo mbona n'indi mu kiganza cy'ibumoso ubwo ukunda imana ibwiye imana data umwana n'umwuka we ni ubutaka butagatifu bumanukiye mu rugo rwawe bumanukiye ku buzima bwawe imana data umwana mwana n'umwuka wera inyenyeri yambaye mu ruhanga niyo bukumurikira kuva uyu mwaka indi myaka yose kuko imana iguhagije uburame niko imana iguhagije nanjye iguhagije iminsi yo kubaho ibinavuze ngo umugisha uwiteka atanga kuko kuyubaha ni ukubegekereje cyane longe life ubaye imyaka myinshi ukorera imana inyenyeri mu ruhanga rwawe niko imana imbwiye izakumurikira izakumurikira kandi wisitabo sadarara muri nyari y'igihugu iri ibumoso ni umugisha imana izanye iyo ukuriye ikasi iri iburyo iyo ukuriye ikasi bivuze n'amahanga aruhukira ibiganza byawe bivuze n'amahanga aruhukira iwawe batasi papa yazavuga tuzamure ni haleluya bahiga dawidi ariko ntibamubona uyu munsi yesu ajya kujya mu ijuru navuga ngo simba sida nk'imfubyi sawohereza umufasha uwo nguwo azababwira ibyenda kubaho ikirenze kuri ibyo azababeza iby'ibyaha byaha mwa badamu mwe turabakunda dukunda abadamu bacu kubera iki mpamvu ya mbere muri abafasha yego umudamu wanjye iyo twibuze tukimukira ahantu sindagirizwa yego niwe ubasha kumenya umurozi wa mbere muri karitsiye akamenya urugo rwitwara nabi ufite dayimoni kuko nyine ni umufasha kidosi ndabeshya mama bivuze ngo muri umugisha imana ishimwe cyane ariko narimbuze ngo kubwo gutoreshwa n'imana bibiri makumyabiri na kabiri mu kwezi kwa gatatu imana igutoneshe urugo utuyemo nabivuze igutoneshe imana igutoneshe gutoneshwa n'imana umuntu wese yifuza kuba nk'uri gutoneshwa n'imana umuntu yifuza kuruzi wawe gutoneshwa n'imana bakugisha inama iyo igutonesheje abantu bifuza gusengera abantu bifuza kuza kubana nawe imana igutoneshe utarakumbaga uyu mugore bakumva utagukundaga uyu munsi agukunde utarakumbaga uyu munsi akumve tuzamure haleluya kuva uyu munsi wa none tuzongera kubura amafaranga ibiganza byawe kamumbikira imana imbwiye amariba adaka ariko isoko ntigika niyo umuntu ayitobye mu madacika igicayuka ifukuye isoko yo kujya umweraho ifukuye isoko yo kujya umweraho ifukuye isoko yo kujya umweraho umudamu wa shati aje ari umugisha ku buzima bwawe kuko azanye n'inzu igitangaza abagenzi igitangaza kuko yarasenze niba yamuguhaye niko imana ikubwira iravuga ngo imubwire ngo muri muhamagaro agufashe ukuboko intambara iratera
Sawuri ajya ku rugamba ajyana n'uwo bita Yonatani n'abandi bahungu babiri bari batatu ngo ajyane ku rugamba ngo bikubita mu gico. Sawuri afata asaba umutwaza icumu ngo namwice, kuko aramubwira ngo sinshaka gusumirwa n'amaboko y'abatakebwe ngo yanga kumwica. Sawuri afata icumu arishita hasi, arangije agishitamo arapfa. Bafata Yonatani nabo bari kumwe babashyingura, bababamba ku misozi y'Igiribowa, aho niho babiciye. Dawidi yari mu mashyamba ahunga ngo haboneke umwishima ye, ajya kubishyira Dawidi. Ati Dawidi, rero umwanzi wawe yapfuye kandi namwishe. Wamwishe? Tinamwishe. Dawidi asaba aho bari kumwe ku rugamba bati nimwice uyu mwishima ye, kuko yishe umukozi w'Imana. Iyo usomye Sawuri y'ijana na gatanu na cumi na gatanu iravuga ngo ntibindi byo mutwara abahanuzi banjye, ntimukwiye kubona asize. Yego, umwishima yari apazira ikinyoma cye. Ntukibeshyere ujye uvuga uri we n'icyuri cyo utazigira intwari ukajya ku rugamba ukahagwa. Umwishima yari apazira ikinyoma cye, ariko Dawidi yari akoze ibyo agomba gukora. Uko kubaha abasizwe kwa Dawidi niko kwamugejeje ku mwanya wo gusigwa. Iyo wubashe abatambyi, ukubaha abahanuzi b'Imana, ukubaha abakozi b'Imana, bizamukiramo imbaraga z'Imana zikagukura aho hantu zikakwinjiza ku wundi mwanya. Iyo twubaha abatambyi, ukwiye kubaha abatambyi n'abahanuzi. Ukubaha umuntu wasizwe n'Imana, ukubaha umuntu w'Imana, kuko iyo umwubaha wowe Imana iri muri we. Tuvuge ngo amen. Dawidi arabyumva ngo uwo musa akora iciyo, araboroga arataka, aravuga ngo imisozi y'Igiribowa ikime cy'Imana ntikizabazeho, imvura y'Imana ntizabagweho, ntihagire umuntu n'umwe uzabahingaho, ntihagire umuntu n'umwe uzabaturaho, kuko ku misozi y'Igiribowa haguye intwari ikomeye. Inshuti ya Yonatani kuva uwo musa Dawidi abivuga, imisozi yose y'Igiribowa yahise yuma n'ubutayu. Iruhande rw'iyo misozi ni igihugu cyiza gitoshye gifite ubwatsi bwiza. Kuva uwo musa Dawidi abivuga, Igiribowa n'ubutayu bw'umwe, araboroga cyane arataka cyane. Twihute, bukeye arataba. Bukeye Dawidi arataha, bene wa baramwakira. Aho yashikiye ni Heburoni mu bice by'i Buyuda. Indi miryango cumi n'umwe ikomeza kuba mu bikomeye kuko itari ifite umwana. Bateza akaduruvayo muri Israheli imyaka irindwi n'igice kuko batari bafite umwana, ariko bayobowe n'inzu ya Sawuli ihora mu ntambara z'abasirikare gusa. Igihe Dawidi yari i Heburoni ashyiraho umuntu wo kuraganiza Abisiraheli, Abayuda bene wa, hashize indi myaka irindwi inzu ya Benjamini ibwira abandi bose ngo nimuze tumanuke. Aho ni Samweli wa kabiri gatanu bisome ngo bose baramanuka ngo basanga Dawidi i Heburoni. Baramubwira ngo batukubwire, wawe turamugufwa yawe, no mu gihe cya Sawuli akiri umwami wajya gutera ugatabara ukagarura Abisiraheli, none turaje ngo tube abantu. Ati nuko mumwiye ati Sawuli bamusuka ahandi mavuta bwa kabiri ababera umwami. Dawidi ari i Heburoni araba mu murwa mukuru wa Dawidi ugomba kuba i Yerusalemu. I Yerusalemu aha niho Aburahamu sogokuruza yatambiye Isaka ku musozi wa Muriya. Hari Abayebusi, Abayebusi bari bafite igihome gikomeye cyane. Sawuli yatinye kumena Dawidi ari ku ngoma, ariko Dawidi abwira Abayebusi mu buryo busoza, arabwira ngo Abayebusi
aho mutuye ku uwo musozi ndawushaka nibuwuveho. Barangije baramuseka cyane baramubwira ngo twebwe aho nyabo tuhave uzabanza urwane n'inkumi zacu n'ibimuga byacu. Bwari uburyo bwo kwibera cyane abayebuzi. Aho umuntu ukamubwira Dawidi abwira abasirikare ngo tuzamuke dufate icyo bita umusozi w'i Siyoni. Haleluya, amen. Ndashaka guhanura mvuga ngo uyu munsi gutoneshwa n'Imana kwawe hari imbaraga Imana ihagurukije, hari imbaraga Imana yohereje zo kuvanaho abayebuzi, zo kuvanaho umuntu wese wagiye ku musozi wawe awiyitiriwe, umuntu wese uhagaze mu masezerano yawe. Uyu munsi gutoneshwa n'Imana kwawe bitumye Imana izana imbaraga zo gukuraho buri muntu wese wicaye mu kazi kawe, washatse urugo kuwusenya, wicaye ku musozi wawe, wicaye mu bucuruzi bwawe. Imana yohereje imbaraga zo gukuraho abayebuzi. Icyo bituma umuyebuzi uri imbere yawe uyu munsi Imana imukuyeho. Umuntu wize ndavuge ngo amen. Tuve ngo amen. Tuve ngo amen. Umusozi wawe umaze iminsi uri kubwira Imana ngo Mana nkeneye kumbereza. Hari umuyebuzi, hari umushidodi, hari umuperesi, hari umumedi umaze iminsi awicayeho, ariko uyu mugoroba Imana y'imbaraga zo kwirukana buri muntu wese wicaye muri kanani yawe. Ubwo birandikwa ngo nta kibuga nta muntu uzinjira isoni kwa Dawidi. Dawidi arazamuka arangije arahindura, amaze guhindura Dawidi ngo yicaye mu rugo iwe amaze gufata ingoma ngo yibuke Yonatani ijambo twasomye, ngo yibuke Yonatani inshuti arabaza ngo mbese nta wukiriho wo mu muryango wa Sawuli ngo mugirire neza kubwa Yonatani? Arabaza ngo mbese nta muntu ukiriho wo mu nzu ya Sawuli ngo mugirire neza kubwa Yonatani? Baramubwira ngo nyamara mwana hari uwasigaye wo mu nzu ya Sawuli witwa Siba, wanatumuhamagaye yamenye amakuru tabaha amahirwe burankica nsenga Imana. Ni ukuri pe, tuve ngo amen. Sabura Imana icyubahiro rata, sabura Imana icyubahiro rata, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe cyane. Dawidi arabaza ngo mbese nawe ukiriho wo mu nzu ya Sawuli ngo mugirire neza kubwa Yonatani? Sawuli yari kugirirwa neza nande na Dawidi kuko yamugiriye nabi. Barimo ngo Siba arahari, nuko Siba baragenda baramuzana. Siba uyu nguyu niwe wasigaye ibintu byose byo kwa Sawuli mu gihe cya Sawuli yari umutahiza mukuru, yari umukuru w'abunge afite abasore 15 n'abantu 20 yagaruye ibintu byose byo kwa Sawuli. Siba ageze Dawidi amaze ngo mbese ntawe ukiriho wo mu nzu ya Sawuli ngo mugire imbabazi z'Imana kubwa Yonatani. Aramubwira ngo arahari ariko yitwa Mefibosheti, bisobanurwa ngo gukurwaho isoni cyangwa se gukuraho ikimwaro. Mefibosheti arahari ariko mwana ni ikimuga yaramugaye, umukozi yaramuhunganye ntabwo yavutse mugaye. Mu gihe cy'intambara Sawuli aravunika ariko ni ikimuga, kandi tegura ngo nta kimuga nta muntu izinjira ibwami kwa Dawidi. Aramubwira ngo arahari araho bita kwa Bakirimena Amiyeli i Lodiba. I Lodiba bivuga ngo ntarwuri, yarahari ariko nta buzima, yarahari ariko nta mibereho, yarahari nta kuzamurwa, ariko nyuma y'iyo Lodeba hari ubundi buzima. Nyuma y'iyo Lodeba hari ubundi buzima. Aho uyu munsi suku ni igitangaza, aho uyu munsi suku ni igitangaza. Mwa babyeyi
mwige kugira neza igihe muzamutakiriho ineza yanyu izibukwa kugabana banyu. Haleluya! Mwabantu b'Imana mwe mwige kuba n'abantu bose amahoro, kuko n'imbuto muri uwo mwiba igihe muzamutagihari abana banyu bazibukwa. Tuvuge ngo amen, tuvuge ngo amen. Mani guhaye ikinyabiziga utagisemo uruhare, kuko Uwiteka Imana asanye amaboko, ayo maboko asanye sanye umuvumo tanye umugisha. Imana igukuzaniye araguteruye asanye umugisha w'imodoka mu biganza byawe. Asanye umugisha w'imodoka mu biganza byawe. Ngiye kubona mbona amasaha abiri iy'ibumoso n'iy'iburyo. Ijwi rimwe rikubwira ngo igihe cyawe nawe kirageze. Igihe cyawe la posita la kosadra, igihe cyawe kirageze. Imana igukuye mu mfunganwa, igukuye hatari ishusho, igushyize ahari ishusho, wari ubayeho nta shusho. Ariko Uwiteka Imana kubw'umuhamagaro kubw'icyo yashyize muri wowe, Imana yakuzamuye bitanga ishusho mu banyamahanga, ubatemera bamuta no mu yabemera. Imana yakuzamuye kandi ikindi, Imana iguhaye amavuta yitwa ikinyuranyo. Iguhaye amavuta yitwa musubi bwicara. Tanga ubuhanuzi buvuna, acira amavuta yitwa ikinyuranyo. Ari kontrere n'abandi badamu, ayo nayo Imana igusize. Wuzuye ubuhanuzi, wuzuye ijambo, wuzuye guhanura, wuzuye kwerekwa, wuzuye gukasurira abantu, wuzuye. Agushize ahagutse. Ugiye kwakira amafaranga azabimbwira. Ntabwo ubuhanuzi bw'Imana yanjye buranzika. Imana ya Israheli, ugiye kwakira amafaranga. Kuko ifunguye ntawufunga. Bari barafunze ariko uyu mugoroba utoneshwa n'Imana. Imana yafunguye ibyo yari ifunze kuri wowe. Hari gereza Imana igukuyemo, wari umazemo iminsi, uratambutse, biremeye, uraciye, wari ujya kuri wese winiyo. Uraciye wa mudamu we, uraciriye. Kuko Imana igukuye munsi y'umuhanda, igushyize hejuru y'umuhanda, igutuje hejuru y'umuhanda, mu nzu nziza y'icyerekezo. Ariko Imana yishimiye uwo mugisha ntuzanywe n'imirimo, ahubwo ni ukuzanywe n'Imana. Twibaze Imana zitumye Imana ibikora. Amen. Igitabo cy'imirimo iyo mu bwihisho wari watashye aho ni Imana igutabaye. Uyu mwaka umuntu ubyumvishije ufite kwizera, uyu mugoroba ukwa gatatu Imana igutoneshe, Imana igushyire ahagutse, igutuze ahagutse, igushyire kanani yawe. Imana igutoneshe, dore abantu barakwanze bakuvaho barakureka, ariko Uwiteka ntarimbiye umuhanga uyu mugoroba. Imana igutoneshe wa musore we, igutoneshe wa mukobwa we, wa mudamu we, awutuye ahuba awucumbitse. Imana igutoneshe. Uyimana itanesheje bamuha ibyicaro, uyimana itanesheje ajya mu nama nk'abandi, uyimana itaneshejwe bamuha ijambo atarisabye, uyimana itanesheje. Ariko haleluya, uyimana igutaneshe. Haleluya.
tuvuge ngo amen ndaburita ya gusoza ngo nuko bahamagaza uwo bita Mefibosheti arangije ngo aramanuka amanuka ari ikimuga kandi bwami nta kimuga nta mpumyi igomba kuhinjira ariko uwo munsi Mefibosheti ngo yinjire ibwami ariko ntawe ubyumvishije natata uwari ikimuga uwari isuzugurwa utari uzwi utaramenyekanye udafite fidesa udafite seve nziza uvuga umuryango ucenye utarize nk'abandi uwo munsi nawe yemerwa kwinjira ibwa uku niko twaje mu maso y'imana twihishe dufite ubukene dufite ubugumba dufite icyo bita indenge imana ikavuga kuko ngo n'abangaba batera njyewe nkabanera ni iki itegeko cyangwa nubahiriza indahiro uku niko imana na yesu haleluya bajya bica haleluya imana yarangiza ikakurebera muri se by'amaraso yayo nugatera haleluya ariko amaraso y'imana amaraso yesu agukuraho ibyaha agukuraho intege zose tuzamuye imana icyubahiro ngo uwo munsi Mefibosheti nawe yinjira ibwami kwa Dawidi adusenge duhaguruke natani yageze kandi ikindi cyane nzagaruka tuve ngo amen tuve ngo amen abatambyi reka kubatonesha ukwiye mugoroba igihe cyo kubatonesha ukwiye mugoroba igihe cyo kubazamura ineza y'imana ire ku buzima gukora ku imana ikwiye ku buzima bwawe kuko ijambo ryawe buri muntu wese urubabaye reka usuka umunezero buri wese uri umushomeri reka yacira akazi uwadepoje bikanga reka yahabonye uyu mugoroba rabo sago peresire uwaje afite umubabaro reka yacira umunezero uwaje afite mwari wanjye niba uko ari icyo rebo sago pere yavugiye imbere yawe reka uyu munsi umwakire ibyifuzo byose kuko ijambo ryawe reka ubatoneshe reka ubahembure ubice ko bakwiye kwicara bashyira ku misozi yabo dore ko imana amaze kugeza ku isi